urakoze cyane François Pascal, nawe ndagira ngo usubize mugenzi wacu Felicien. Ya cyo nabwira umuvandimwe Felicien, ni kibazo giye gusubiza kandi kinoroshye, ariko ntacyo ndenza kucyo abavandimwe bavuze, kuko nta kindi umurwanyi w'impinduramatwara kandi yarwaniye iby'impinduramatwara n'umurwanyi mpuzamahanga Che Guevara umunyakiba muye yaravuze ngo ntabwo ubwisanzure cyangwa se revolisiyo impinduramatwara ntabwo ari ikintu, ntabwo ari nka pome iva mu giti kagwa kubera ko ihishije. Oya, impinduramatwara ni ikintu abantu bakorera, ni nka pome iri mu giti uzamuka hejuru ukayica warangiza ukayimanura. Kandi rwayo ariko ntabwo ari ubwa mbere mu batubanjirije, hari abamaze gupfa bashinze amashyaka, abandi bakora imitwe y'inyeshyamba, abandi barafunze. Ni urugero umuvandimwe twari kumwe ejo bundi Mashego Sankara arafunze, ntabwo tuzi ko tuzongera no kumubona ari muzima. Ariko yesize adushingiye FRN na bagenzi be, amaze kubona ko bitazashoboka, amaze kubona ubwicanyi yashinze FRN, baratubwira bati dore dushinze FRN. Ni yanyu mwebwe muyijyemo yo FRN, mubwira abana banyu bayijyemo barwanira igihugu cyabo, bahagarika ubwicanyi. Ibyo barabikora, barangije baravuga bati Pascal ni inshingano zawe kugerukanira muri FRN ugakora ibyo ngibyo, urwo Rwanda wifuza kubako, urwo Rwanda wifuza kubamo ukarwuhanira, ukarwubaka, noneho ukazaruraga abana. Noneho niba njyewe Pascal niyicariye, nuko nahisemo kuba umucakara. Nta kindi kizakurikira rero, nzabyara abacakara n'abana banjye bazabyara abacakara, ababyeyi bazagumya nyine babyarira ubusa. Uwari ufite umwana w'umuhungu hariya yapfuye, abenshi ntibazanamenye ko bapfuye, bazajya babasura babwire ngo bamwe muri gereza, bamwe muri gereza ahonda amaguru kugeza igihe azarira. Rero ntabwo ngenge ibice ku ruhande, inzira isigaye ni imwe, FRN yarashinzwe. Ngewe nta kindi njye na Felicien twakora kiretse kujya muri FRN. Niba turi batatu cyangwa se bane, njye Matata, Felicien nawe Mukashema na ekipe tekinike, wenda twebwe turi kuvuga hano kuri mikoro twese tuzapfa, ariko Esperance we azashobora kubohora kiriya gihugu. Nta kindi, nta yindi nzira n'imwe ishoboka, nta kundi kubice ku ruhande. Abanyarwanda bagomba kwirwanaho bakoresha inzira zose zishoboka, kuko niba ari ugutinya ngo tudapfa, muri gereza abasore barimo bari gupfa, nta n'ikintu bari gukora, bari gupfa gusa, bari gukubitwa. Umuntu umwe w'umuhanga yaranditse aravuga ngo ubundi ngo mu gihe cy'amahoro abasore bashingura basi kuko baba bashaje, no mu gihe cy'intambara abasaza bashingura abahungu babo n'abakobwa babo kuko baba bari ku rugamba. Rero FPR yadushojeho intambara, imaze kudushozaho intambara, twebwe turiyicariye, baraza gafata uwo bashatse bakicuwo, bagafata uwo bashatse bakicuwo. Ariko se buriya Felicien biragoye kuba nagira icyo ngusubiza, kuko igisubizo nawe urakizi. None si wowe urebye ahantu uri, reba igihugu urimo, ureba abanyarwanda barimo, iyo Mubiligi yaba ariyo muri Scandinavia, ureba abari muri Afurika, umbwire abanyarwanda bahagurukiye iby'impinduramatwara. Ntabo abihaye ngo hari uko babayeho, baragura imodoka zihenze, baragura amazu ahenze, bari kunywa kredi, bari kunywa amadivayi. Abandi bihaye ngo bariho, bari mu bwoba burenze ubwenge. Rero ni muzee Matata ukunda kubivuga nyine ngo ubwoba butuma ubwonko. Kandi koko ubwo rero niba abantu bameze batyo, bari ku rwego rwo kuba abacakara, FPR rero nayo irabiprofita ikaducakaza kurusha. Rero nta yandi mahitamo, buri muntu wese agomba kumva ko niba Sankara ashinze FRN aremera ajya muri gereza, ubu ntabwo tuzi ko tuzongera kumubona. Ni umurongo yabahaye rero, ni mugukurikire, niba mutawukurikiye mugumye mu abacakara. Ntabwo biteye agahinda kubona abantu bangana gutya, umuntu kubona abantu bangana gutya. Muzee Matata amaze kubivuga, mufite amaso abiri,
Nao ufuta andariri. Nibyo koko washigikiwe na bambatsi bihugu. Ariko se gushyirwa na bambatsi bihugu bikurura responsibility yacu. Ubuse ko zavimbye yashigikiwe na bambatsi bihugu byatumye MPR itarwana kugeza ku munota wa nyuma mu ntambara arambye cyane ikamara imyaka 30. Ariko basubira mu gihugu cyabo. Ntabwo ari urwitwazo. Ntabwo ari urwitwazo ntabwo twarubona. Za Mozambique zarwanye na bambatsi bihugu, za Zimbabwe zarwanye na bambatsi bihugu, za South Africa zarwanye na bambatsi bihugu, za Cuba zarwanye na bambatsi bihugu, za Vietnam, Vietnam yarwanye n'Abafaransa bavohaza n'Abanyamerika. Umuntu w'Abanyamerika honyine hapfuye miliyoni 3 z'aba Vietnam. Ntabwo yari imikino. Ntabwo n'urugamba ari umwihariko kuri twe nubwo ari bambatsi bihugu bafasha bene wacu kutwica. Ntabwo ari umwihariko kuri twebwe. Niba utabonye iki gihugu ntabwo tuzitwaza muri bambatsi bihugu cyangwa n'abandi, ahubwo turi ibigwari bikwiye kuba amacakara iteka. Ntabwo ushobora kumbwira umuntu aho gutyo gusa avuga ngo ariko ngo FNL ngo bigeze hehe, yiyicariye gusa udashobora kumubaza n'akantu na kamwe akora. Ahubwo akicara ngo FNL ngo bimeze bite ngo ko nta handi ifata ngo ubwicanyi buri kuba ngo none ngo bimeze bite ngo muri nyungwe ngo amakuru nta kintu na kimwe. Afite ubushobozi bwose. Afite abana. FNL ntabwo ari sitatitwe FNL. FNL n'abasore n'inkumi b'Abanyarwanda. Bafashe icyemezo baravuga bategura ngo dupfe nk'uko abana bari gupfira mu magereza. Bakubitwa inkoni kugeza bapfuye. Reka twemere buri wese afate ikibanda afite. Noneho tugende twirwaneho dupfe twirwanaho. Wende na bene wacu bazumva. Buri wese akora icyo ashoboye. Noneho tugire imbaraga dutahe dukureho buriya butegetsi twubake urwara rw'Abanyarwanda. Noneho abandi baragenda bari kurebera, baricereye bari kurebera. Bari kurebera wajya muri filime bari kureba. Noneho abantu bakwiye iki? Abantu bakwiye kuba bacakara? Yes. Isi nta mbabazi ifite. U Rwanda cyangwa se igihugu umuntu ashaka kubamo aracyubaka. Rero niba tutabishoboye, niba dushobora kwishyura cya kiguzi cya Kagame, niduhamwe hamwe tuba abacakara. Nta n'ikizadukura mu bucakara. Kugeza igihe tuzumva ko igihugu ari cyacu, tugomba kukirwanira, tukirengagiza ibyo byose tukirengagiza. Uzumva niba abantu usumva bakidifite ku tuntu dutoya ngo amoko ngo yatukomoka hano ngo abo bantu ni abacakara Felicien. Ntabwo ushobora kumbwira ngo abantu ngo FNL yarashinzwe. Abantu bitwa umuntu aba intelektuel cyangwa se n'abandi hari abari hanze mu gihugu, hari abari n'imbere. Kanikani bana kuba bari hanze bariciye bari kurebera bari kubaririza amakuru ngibitamambuka. Umuntu akabaza ngo abantu azi neza ngo ukibaza arumva abantu ari bande ukagira hari ngo ni filime y'abarambo n'abashubazi nega ngo umuntu aragenda akava ku mpaka akagira ku wundi. N'abantu bakenera kurya, n'abantu bakenera kwambara, n'abantu bakenera support yawe. Rero niba abantu bashyize bakwicara ni bahame hamwe FPR bakubita amafundi, kuko kandi hari ikintu abantu bakirisha inkotanyi twese zizatumara. N'abazirimo hari ikintu umuntu atavuze ati abazitisha amaboko uyu munsi ubu zabyaye abandi nabo barabafunze. Ntabwo ibintu nakurikije ubundi Rusagara burana birababaje, ariko nyine Matata yarabivuze nuko adata abantu ngira ngo iki kintu kivuge bacyumve. Ibyo yavugaga ibyo avuga ejo bundi avuga ukuntu uriya akabaza bamukubise akaba ameze kuriya rero wabimugize. Ni ibintu yagakwiye kuba yarageze igihe akavuga ati Brigade ya ariko mu Bwongereza, akabibwira n'isi yose agifite igihe cyo kubivuga. None ari kubivuga asa n'ahatagije iki gihe ari muri gereza. Tom ntabwo yakaba izi saha arimo ari kubona ku Rwanda bigeze aho arindimuka. Yayibonye kera, hapfuye abantu benshi, hishwe benshi. Yari umugabo mukuru washobora kubana, wabonaga Kagame akabona hazaza he. Ariko we kubivuga kubera ko ageze muri gereza. Baza umuntu nka Rusagara kuba yarageze ku rwego umugore w'agapfa, mbere y'uko apfa agasaba ko bavugana anamusezere bakamwangira. Ariko ntabwo ari wa mbere. Abandi byabayeho mbere ye aricecekera. So rero Abanyarwanda bakwiye kumva ko igihugu bashaka responsibility yabo kucyubaka
bakirengije ibyo byose ngo byitwe ngo birabatandukanye ntazi ngo byamoko yabo ntazi naho bakura bakubaka igihugu cyabo bashaka kubamo igihugu gishaka kuragabana nitwe tuzacyubaka niba tudashoboye kucyubaka ni muhamwe hamwe tuba bacakara ariko sinza umucakara hamwe namwe ni igihugu cyangwa urupfu nta kundi murakoze ubu turi mu kinyejana cyo kujijuka n'ubwigenge kuminjije ubungubu n'ubushake hari za interineti nta muntu utazi icyo kwibohora bisaba ubu ni amahitamo tugomba guhitamo kubaho kwibohora cyangwa se ugumye kuba bacakara ba FPR kandi ntabwo nta revolisiyo itagira siturago nta mpinduramatwara ishobora kubera kuri Facebook cyangwa se nta mpinduramatwara ishobora kuba mu magambo gusa ahubwo ni uko abantu bamanuka bakayikora abantu rero ntibahitemo buri wese aho yicaye ubu butumwa mbahaye buri muntu wese aho yicaye uzumva ikiganiro ni uguhitamo abanyarwanda nimuhitemo buri wese ahitemo aho yicaye ahitemo nta muntu utagira icyo afasha muri uru rugamba rwo kubora iki gihugu cyacu no kugikura muri aya maboko y'amabandi n'abamfata ibihugu kandi ntabwo bizasaba amagambo gusa no kubaza kuri Facebook ngo ibintu bigeze he nuko buri muntu wese akora uruhare rwe nongere mbisubire mu ntumwa kabiri mbivuze umucuruzi agomba gucuruza impinduramatwara mu gihe turimo nicyo gihe tugezemo uwirinda agahingira impinduramatwara abasore bakajya ku rugamba bakabohora igihugu cyabo ntabwo nta kubindi kubica ku ruhande nta kundi ababyeyi basigaye mu rugo bagatekera abo bana bagiye ku rugamba nta yandi mahitamo nicyo gihe tugezemo niba rero mudashoboye kwemera igihe tugezemo nimushikame FPR barase ibarasire n'abana mureke n'amarira ariko nongere mbisubire mu ngewe ntabwo nzava ntawe uzaba umucakara hamwe namwe nabo tubyumva kimwe kandi na FPR ibimenye ngo ni igihugu cyangwa urupfu hari abatazaba bacakara na gatoya murakoze.